Yes, ndizera ko mumeze neza cyane mwese abakunzi ba BTN TV. Jacob waramutse. Naramutse neza. Meze fresh. Meze fresh ariko nasinziriwa. Eh. Ni mugoroba abantu bakora sport buri munsi ndamubaje. Ejo ngo nkoraga sport ariko ukuntu nasinziri. Eh, n'ubu ndumva nyina ni. Ubu nyine inama wabagira no kujya bakora sport kandi. Basi mujye muzikora buri munsi ariko sinzi ko uyu munsi nazongera. Batarenze umudugudu ariko ni mu rugo nageraga koreraga nakurenga umudugudu nuko twore two mu rugo du push up du top domino ebantu tuntu mutwo ngutwo kugira ngo gusimbuka umugozi kugira ngo lockdown nyine ibe nangufi no kuvuga ngo wasigaye icyumweru kimwe sinzi niba nyuma y'icyumweru turimo nicyo cyanyuma twaritwaye neza ubwo nyine amanota tuzayahabwa n'inama igihugu nyine ishiraho andi mabwiriza niba dusohoka cyangwa se tuguma bona bagenzi bacu bakadufasha njyewe uko mbibona nkurikije uko mbibona aha turaguma kukira mibare ibaze ko hageze ko bageze mu bantu 300 bandura ku munsi urumva ni ibintu ntabwo byari bisanzwe hanyuma dusuje abantu bose bari hirya no hino mu ntara zitandukanye z'igihugu mu turere twose tugeze igihugu cyacu cy'u Rwanda ndetse no hanze y'igihugu abantu bari muri Kigali nabo tubahaye ikaze muri showbiz trends ya buri munsi kuva ku wa mbere kugeza ku wa gatanu uyu munsi ni ku wa kabiri ku itariki 23/2 urumva ko n'ukwezi kwagiye eh n'ukwezi kwagiye kwa kwezi kwa mbere wanda ukwezi kwa mbere ngo janvier bireshya nkaho gakere ariko agebe bahiye ndari kubona eh bari ndende cyane ariko reka twizere ko nyine iri kugenda irangira nyine ariko ikibazo iri kugenda wabona n'umwaka nawo wabaye wa covid eh iracyahari ko iracyahari noze ariko no gusenga imana nyine ikadufasha ariko reka nkubwire aka kantu birababaje kuba ubona tubona ukuntu iki cyorezo kiduhangayikishije ntabwo ari twe twenyine mu Rwanda ni ku isi yose ariko ukabona umuntu arifashe akoze party mu rugo akoze house party atumiye abajama b'icumi bangahe ngo nta kibazo ni ukuri kw'imana njye nsigaye ngira n'ubwoba bwo gupostinga umuntu wagize anniversaire ariko ukabona abantu bo ukabona nta kintu bibabwiye tu bo nyine bana ni ukunywa ni uguhamagara abantu ngo bajama ngo icumi ngo ko turi icumi nta kibazo nta mubyeyi umugani nta n'umuvandimwe nta muhuye tugiri rero natwe nidushaka kwigira nk'inshuti ibyo byo ntabwo bizashoboka ntabwo bizashoboka rwose ari twe n'ubundi turi mu byago nubwo dukunda ibirori yego dukunda kurya show ariko ubuzima nibwo bwa mbere ntabwo iyo show wayirya utari muzima nyaboneka rwose mureke twihangane ntabwo ariko bizahora ariko byibuze twihangane uzi ko twese mu Rwanda abanyarwanda twese twubahirije amabwiriza byibuze ibyumweru bibiri gusa twese twumva ko tugomba kubahiriza amabwiriza ibyumweru bibiri baturekura tugakomeza tukiberaho neza niko bimeze kandi ibi ngibi birareba cyane urubyiruko kuko ni twebwe dukunda kugenda ingendo zitari ngombwa dukunda guhura n'abandi tukaganira burya abantu bakuze nabonye ejo bundi bashyizeho gahunda yo gupima abantu bakuze ntekereza ko batakuyemo benshi cyane nk'uko bashobora gupima urubyiruko rero tugerageze urubyiruko tugerageze twirinde kandi turinde na bagenzi bacu turinde imiryango yacu niba ukunda umuryango wawe ntukajye hirya no hino mu ngendo zitandukanye kugira ngo ubakururire icyorezo ahubwo kumira buri kimwe cyose cyatuma umuryango wawe ugerwaho na covid-19 yes ni kubwiye neza yacu uyu munsi nyine nk'uko maze kwimenyera atuza tubazaniye showbiz trends ni amakuru nyine aba ari kugenda agarukwaho muri showbiz ni updates za buri munsi ni kuvuga ngo what do you think uyu munsi tukuzaniye iki uyu munsi bwo ewana ntabwo byoroshye ntabwo byoroshye reka mbere yuko dutangirana amakuru yacu tutigeze nyine tudahuza cyane uyu munsi kuko iguru zo tugira bazangaga tuzumva kimwe we ngo bikuryohera gye tutari kubyumva kimwe we ntago ariko biba biri kundyo arubwo byarancanga kubera ko hari ukuntu nyine tuba tutabyumva y'ibintu kimwe kandi ntekereza ko n'abantu bose nta nubwo ari hame kugira ngo twumve ibintu yes ya ntago ari hame mbere yuko dutangira ku nkuru ya mbere reka Jeff adukinire indirimbo ubundi indirimbo niyo ishingiyeho inkuru ya mbere yego eh Jeff nabaza tuzamurira iyi ndirimbo bayita ziravumera
abantu murabizi cyane ibintu by'ibirori ibintu by'amakwe mumera ariko urabizi kuvumera aryo ni gute gatuye ibirimbo gatureye ibirimbo turagaruka tujya ku nkuru nyamukuru iyihishe inyuma y'indirimbo se kuri kubyina wicaye yaguru kukabyina ubundi iyo ndirimbo ni indirimbo nziza nakundaga kubyina ibyinitse neza harya nabyo urabizi usigaye ari multi talent kuririmba kuririmba wanze kuririmba no kubyina nabyo turabimenye urumva ntari ntangiye kuririmba ariko ubundi nzazana link ibintu byo kuririmba yes abakurikiye iyo ndirimbo mwayumvishe mwayitwa ziravumera y'umuhanzi Masamba kuri ubu inkuru iri kuri iyi ndirimbo ni iyihe iyi ndirimbo hari umusaza witwa Ngombwa Timothée yego uwo nguwo muri kubona kuri screen zanyu yitwa Ngombwa Timothée uyu musaza afite imyaka 74 akaba yarahoze mu ngabo zabohoye u Rwanda yahoze mu ngabo za RPF zabohoye u Rwanda muramubona ngo wicaye hagati na microphone rero ubwo yari ari mu ngabo yarari yesi yabanye na Masamba kuko Masamba nawe yari mu ngabo barabanye rero muri icyo gihe cyo kubohora igihugu cyacu hanyuma bari ku rugamba ngo hagana muri 93 nibwo uyu musaza we umusaza yajyaga yandika indirimbo kuko urabona araruta Masamba n'abandi benshi yarabarutaga we yajyaga yandika indirimbo noneho akazigisha abasirikare bari ku rugamba mu buryo bwa morale akazibigisha rero muzo yagiye abahimbira yagiye abigisha harimo iyo ngiyo twari tumeze kubumvisha yitwa ziravumera nayo iri muzo uyu musaza yigishaga aba Masamba n'irindi tsinda nyine babaga bari kumwe ryagombaga kugira ya gufasha abandi muri morale rero ubwo bari bamaze kuva ku rugamba bageze mu gihugu ibintu bimaze kumera neza bimaze kujya ku murongo Masamba yafashe izi ndirimbo azijyana muri studio arazitunganya neza zirasohoka zimwitirirwa yes turazimenya tuzimenya ariko tuzikari za Masamba ntabwo ari yonyine ahubwo hari n'indi yitwa zihuje amarembo n'izindi zigiye zitandukanye uyu musaza yagendaga bahimbira ku rugamba rero uyu musaza kuri ubu ngubu yarekaramye aravuga ati ntabwo byumvikana uburyo Masamba yiyitirira indirimbo zanjye akazicuruza akaziboneraho inyungu akaba ari kugenda muri Benz njyewe nta n'igikwasingira uyu musaza rero ya Clemens yavuze ati indirimbo nahimbye inganzo yanjye naguhaye nagutoje kubera iki uyikoresha mu buryo bwo gushaka amafaranga ukaba bikubeshejeho ariko njyewe nta kintu bimariye ibi bintu ntabwo twari tubizi abenshi twari tuzi ko indirimbo ari iy'Amasamba yego ntabwo mbeshya abenshi twari tuzi ko ari iy'Amasamba nizo zindi ngo zizuje zihuje amarembo nizihuje amarembo zihuje amarembo n'izindi nyine ngo zigiye zitandukanye umusaza yabahimbiraga ku rugamba rero Masamba nawe Masamba ntabwo yahakanye ko izi ndirimbo atari zo uyu musaza urumva bya bintu abantu baba baraduhishe muri showbiz niyo mpamvu showbiz trend yaje Masamba yabyemeye aravuga ati rwose uriya musaza ni umuntu mukuru ndamwubaha ni n'inshuti yanjye tujye tunaganira Masamba yemeye ko indirimbo atari yes. yemeye ko indirimbo atari ahubwo waravuga ati ntabwo nigeze nzikoresha mu buryo bwo kuzicuruza ariko nanone tukibaza none se Masamba nimba utarazikoresheje mu buryo bwo kuzicuruza ko n'ubundi tuzi ko mu Rwanda nta hantu bacuruza indirimbo abahanzi banze usobanurire yavuze ko atigeze azikoresha mu buryo bwo kuzicuruza kugira ngo atagire icyo agenera nyirazo yes ni ukuvuga ngo we yavuze ati njyewe indirimbo ni izuri ya musaza ndabyemera ko ari we wazanditse ariko ubwo twageze twari tumeze kubohora igihugu ibintu bitangiye gusubira ku murongo nifuje ko nazikorera muri studio yego nkazikora neza nkazitunganya ubundi zikajya hanze n'abantu bakajya bazimenya kuko zaradufashije nina nziza urumva
sinazikoze muri ubwo buryo ariko nanjye indirimbo nshyira kuri YouTube uretse kuzishyira kuri YouTube ntago banyishyurira ko mana zikize kuri YouTube rero ntabwo numva ukuntu yambwira ngo nazicuruje cyangwa nta kundi kuzicuruza guhari ariko nkibaza Jacobi aho nanjye mfite nk'ibibazo atumirwa mu bitaramo byinshi n'amafoto nari ndi kubona hariya n'ayo mu gitaramo hanyuma ajya no mu bindi birori bitandukanye by'amakwe gusohora abageni n'ibintu bigiye bitandukanye aho hose aririmba indirimbo zigiye zitandukanye byanze bikunze iyo ndirimbo twabanjemo ntabwo wambwira ngo yagiye kuririmba mu bukwe iyo ndirimbo ibuzemo gujipfa kuburamo none subwo ariko njyewe icyo ndikwibaza nawe uze kumfasha aho tubyumve kimwe n'abantu nanone bari kudukurikira bwa mbere wavuze ko yagiye bavuye ku rugamba indirimbo agashaka kuzisubiramo muri studio amajwi kugira ngo zigere ku bantu bose hanyuma ajya kubisaba nyirazo nyirazo bumvikanye iki ntabwo we agaragaza ikintu bumvikanye mu buryo bw'inyandiko cyangwa iki ahubwo ni kwa kuntu nyira abantu baganira urikumva akamubwira atari kizindirimbo nk'abantu b'inshuti none wa prince banabanye ku rugamba babaziranye byinshi ambwira ati zindirimbo zigiye muri studio tukazitunganya byaba byiza wende umusaza nayo arambwiye ati rwose naho nta kibazo ani ni sawa nta kibazo rwose amasamba aragiye dasohora indirimbo kuri ubu ngubu umusaza akaba abona amasamba nyine ibintu byaratumbagiye ikintu njyewe ndi kumva aho ngaho nuko wenda baganiriye ntibavuge ku by'ibiciro cyane ko wenda batari bazi ko hazazamo n'inyungu ku bw'izo ndirimbo ntekereza ko ingingo yari igamijwe ari ukugira ngo zigere ku bantu benshi wenda yasanga yaramubwiye ati izi ndirimbo ni nziza ariko tuzibwiye n'abanyarwanda byaba ari byiza wenda umusaza nawe akabyumva uko nguko muri context ariko ntatekereze ko cyane ko kera bitari binazwi ko umuntu ashobora kuba ari umuhanzi ubuhanzi cyangwa se indirimbo yakoze ikamubeshaho zikamutunga byari hake cyane hanyuma rero nyuma icyaje kuba nuko wenda nyiri uguhabwa ibihangano yagiye akabiryohamo yabiryoshye akibagirwaho byavuye aricyo cyatumye nyirazo avuga ati ariko se niba umuntu wenda naramugire neza kuki ngiye watanyibuka yego n'ubundi Masamba yavuze ati ndaza gushaka umwanya musange tuganire ntekereza ko aba ni abantu bakuru bose ntabwo byagakwiye kuba bifu ngo nk'uko ngo bifu ndende ngo baterane amatiku n'iki n'iki na Masamba nayo ati ndaza kumushaka twongere twicare tuganire kuko n'ubundi ari n'inshuti tunaganira n'ibindi bitari ibya muzika ndaza kumushaka twicare tuganire ibyo tuzabirangiza nyine kumushaka buriya erega se ubu hari icyo atumva umusaza ibyo bintu biba kumushaka ni ukuvuga ngo aragenda yumve ibitekerezo bye nk'uko yabimusabye ati uri kugenda mu modoka nziza ubayeho neza ariko nkanjye umuntu waguhaye itafari rimwe wubakishije umuziki wawe nta kintu uri kumarira hanyuma icyo nifuza nyine ni uko abantu bajye bibuka nyine aho bavuye bajye bibuka niba umuntu yaragufashije iki ngiki tujya tubibona no ku bahanzi nubwo hari bamwe na bamwe babyumva niba mutangiranya kenshi muri iyi minsi ubusanga producer n'umuhanzi baratangiranye bose baracyatangira ariko wamara kugenda kuko uri umuhanzi wageze kure ni urundi rugero producer ukahita urabizi wowe production yawe ntabwo nyiri kuri urwo rwego have to go nkajya gushaka abandi ba producer bakurenze kandi nyamara za ndirimbo wita mbi zatumye umenyekana zavuye ku yes reka twizere ko na Masamba nyine azashaka no musaza akamuremera nuko umuremera kuko none ibintu yagukoreye nawe yatumye yarawe bijya ndirimbo kweri nuko umureba akamuremera ubundi bigakomeza reka tukomereze ku nkuru ikurikiraho indi nkuru iri muri showbiz trend muri kumubona aho ngaho kuri screen zanyu uwo mtipe yitwa Janti aka Mukadafu numwe mu baraperi nawe rwose bari batangiye kubizamo neza injyana ya trap yes i trap zigitangira yes Mukadafu numwe tutaranabimenya cyane zari zitaramamara kabisa Mukadafu rero nawe ni umwe mu baraperi mwakunze cyane mwari mutangiye kubona ugiye azamuka rwose wabonaga ko afite vision ariko
bya bindi by'abaraperi ejo twahoze tubivuga Jacobin ka kandi k'abaraperi ya discipline y'abaraperi byaranze byaranze kuri ubu uyu musore ari kubarizwa igikondo hari umuntu w'umuhanzi umwigeze avuga ngo ntimugafate ngo nibara amakosa yabaye ngo muyashyire ku baraperi ngo rap yose muyite ko ari uko bimeze ariko ntagaritswe tubigira ubwo ni mwebwe mutwereke isura kuki tutarabona umuntu wo muri reggae muri afrobeat bose bari kujyana ngo tubane ibyo bize batatu barafunzwe no nuko bafungwa ku kibazo kimwe kimwe nico kibazo kimwe ah bude ajabwa ajabona mugabo udafungwa nta ngo aya baravuga ngo umugabo ngaseke imbohe eh ntabwo twamuseka ariko ntabwo twamuseka ariko tuba turi kuvuga ibintu na ni ibintu biba bigaragara abaraperi rwose icyaha kimwe kimaze gufungirwa nende muri raperi subano mu Rwanda utarafungwara keretse Riderman Bulldog ariko buriya nawe yase amenye ubwenge leta yakira agakiza noneho yatanze ubuhamya ari kuvuga ati buriya kuba ntarafungwa suka ninjye mutagatifu cyase uko ntakoraga mabi ariko abantu twese turi abatagatifu nagarukiraga nko ku muryango Bulldog akizwa yaze ati nagarukiraga nko ku muryango rero aza gufata umwanzuro wo gukizwa usibye Riderman na Bulldog ndi muraperi hano na JC wende oya harimo nabandi wenda tutarondora ariko majorite n'abaraperi to twabonye bafunzwe kandi bakazira ibyo byabwenge n'ubundi reba Green P reba nka Green P ubu ngubu Green P we bamujyanye amakuru mfite nuko Green P ari inyamagabe urumva yagiye kugorererwa mu kindi kigo kiri inyamagabe yavuye igikondo aho hahoze bitwa kwa Kabuga ajyanwa inyamagabe amaze bonaneshatu zo imyaka itatu yose yikurikirana Green P yisoza ari muri gereza kubera ikibazo cy'ibyo byabaye cyo ni ikibazo ni umuraperi mwiza ushoboye pe ufite n'impano ariko buri mwaka ujya kurangira ibaza imyaka itatu yose buri gihe mu kwezi kwa 12 ntabwo azi uko bonane hanze bimeze abari inyuma y'amafera bite kandi ku cyaha kimwe ngahibaze ejo bundi twabonye Bushari nawe afunzwe nk'imyaka ibiri yikurikiranya kandi yari wa muntu ujya kuri stage ahantu biri bugere turaza gusenga kuko niba ari inama z'ubuyobozi barazumvise kuko iyo nubundi bagiye hari abari ukugororwa imico yabo itari myiza bakabyumva bakagaruka ejo bagasubirayo wende n'imiryango yabo irabahana ntibabyumva bagasubirayo ariko abantu bayikora koza umutima ishobora koza umutima ariko wareba ibyo bakora ugasanga bihabanye n'ibyo bari buvuga ko kanya ugasanga n'ubundi ibya bikorwa byabo biraza bihabana n'ibyo baririmba cyangwa se n'ikivugo kivugaho n'indangagaciro za rap reka tuba ariko tubyita ubundi rap kuntu nyitekereza cyangwa se ukuntu mba numva bayivuga nakabaye numva ari abantu bahuye n'ibibazo mwami bahuye n'ibibazo ariko bazi kubyitwaramo fresh batari abantu bagira imiteto rero kutagira imiteto ntagaruka gufunga uvuza ko kantu mita nibuka kera Tuff Gang cyiza Tuff Gang ubundi twumvaga imirongo baririmba twumva n'abantu babarakare urikumva ngo kuba tutavuga suko imitwe irimo ubusa uwo murongo rero abantu barafashaga tukumva n'abantu babarakare ceceka ngatavuga ati burya kuko kera njye nabona kuvuga netaga mvuga bunge ndi na Tuff ukumva umuntu wese ushaka kwifunga afite ingendo mu Tuff mana nabi mana ni Tuff bari tukumva ko n'abantu nyine baciye mu bintu bishaririye ariko bahindutse baravuga ati reka twitangira ubutumwa gusa niko twumvaga Tuff Gang bameze kavuga ati ni abantu ibyo baciyemo birahagije reka batwihera ubutumwa turica mwana wikwiheba ikora gutya na gutya ariko noneho amabara yagiye gukurikiraho nyuma
bitandukanye nuko umuntu byumvaga King James aririmba zanarashize akavuga suri uri kubona muri kirya gihe iyo wabaga ukurikirana Tuff Gang umvaga King James se ibintu by'urukundo bati wapi bana biragenda ariko urukundo buri ari sawa kuko yararuririmbye Evan life we bigenda neza ya bya hari cyaho ari bwumve kuri King James ntacyo ntacyo nyine abantu buriya naje gusanga abantu ririmba hip hop nako abantu rimba rap hari ikintu bitwara nyine abantu baririmba R&B hari ikintu bitwara nyine nkuko baririmba nyine za King James ari kuririmba abaho mini waba yanasizi ya kwa bayi muri bose ubona baririmba utuntu na ba bravane hari ikintu ari nyine ukubona yagiye umwuka yipfishije bura no mu buzima busanzwe niko babitwara utuntu twaba badukora buki buki buce aki bintu byo kuzana imijinya you guys mugire imijinya muyigirire imico mibi imico mibi ntago bari myiza kuko dukeneye rap kuko uri kumva niba uwo mwanya agiye kugororwa ntago ntekereza ko yagakwiye ari muri kariyeri yiwe hari ibintu biba birimo kukuzitira byinshi wowe tandukana n'ibyo bintu uduhereze imizigo uduhereze kandi abanyarwanda bakeneye uzane ibintu bizamo neza rwose yaramaze kubizamo neza amaze gufatisha ariko nyine kubera nyine ya kuvuga ngo ka gatima se kabarape aya ni akasatana ko nga ya satani tuyisengere rwose abaraperi abaraperi mwisubireho kandi soko bimaze kuba tubaca kandi duhora tubivuga buri munsi niba igitangazamakuru kimwe cyabivuze ibi ejo mu kwezi gutaha mu kwezi gushize byaravuzwe byageze aho bigahagarara umva tuzavuga turuhe reka twikomereze ku nkuru ikurikiraho bamwita Platini P ase hari iringaruzi iringara nshake ko zinamenya nk'icyo gusaba amafaranga banshaka kamwe wumvise nko muri iriya ndirimbo ahubwo harako namenye ejo ari ibintu ngo byanze tona yo nge ntabwo mba mbizi ari bago ni ko nzima ari umuntu tuzira na shadibari Arimo tuzira nyiri kugera akadukurikiye bamwita Ejeni ari akicukiro nawe aziringara buriya ndaza kumwegera Ejeni cya kinduzi uraza kunyurira moto pi rero ejo twatumwe turabwira ko yasohoye indirimbo nshyashya yitwa Helen sasa ibyakurikiye inyuma iyi ndirimbo rero urabona ko yagiye yajyanye na Shadiba Dubai bajya kuyishutingira urumva ntabwo bagiye ngo bahite bagaruka bamaze y'iminsi cyane ko yanashutinze izindi yanashutinze n'izindi noneho kubera amafoto nyine yagiye ashyira hanze nyine bari Dubai ari kumwe na Shadibo eba abantu bahise batangira kumbwira ati Musa umeze neza icyo nzi cyo ntabwo byagarukiye muri shuti gusa akakanyamuneza ariko nawe ejo yageze arabivuga ati ariko numvise abantu bavuga ngo hano ngo nari mfite ngo akanyamuneza nako mwe niko mubibona ubundi baramubwiraga ati rwose ntabwo byabyarangiriye muri shuti gusa muri video ahubwo buriya hari n'ukuntu mwaba mwigenje wowe na Shadibo ku bijyanye nyine no kuryamana ambwira ati hari ukuntu buriya ntabwo kaburamo rwose umuntu wategeye indege ukamujyana Dubai ukamwishyurira hoteli ukamuha amafaranga yo kujya ajya muri video yawe mukaba muri kwakitinga kandi ubizi neza ko ari ikizungerezi kandi ubizi neza ko ari iki gihugu bambwira ati ntabwo byagarukiye rwose pi rero mu gusubiza abantu bose bamushinjaga kuryamana na Shadibo yabwira ati rero ndora ubundi nibyo biniyo izo action Okay, pi yavuze ati buriya rero ntabwo mubizi nta muntu uhanga ibyiza nuko abibura tubundi ati nanjye iyo kazi iyo nyibonye yo kuryamana na Shadibo ewana ni uguhita nyikora kwanjye vuba vuba nayisamira mu kirere ariko ibyo bintu muri kuvuga ati yaba basi yarampaye n'ayo mahirwe ayo mahirwe rwose yarayanyibye ariko yampaye ntabwo nazuyaze icyuki kuri mukecuru w'abandi ntawamenya hanyuma rero icyo aje gutangazwa ni uko ubwo yabishyiraga ku rukuta rwe rwa Instagram abantu benshi bagiye bavuga ati ariko ubundi we ntabwo uri kubona n'akanyamuneza ufite ntabwo uri kubona ibintu ukuntu bimeze ibintu uri kutubaza rwose sinzi
ubundi nyine hari ukuntu ureba nk'amafoto y'abantu ona priscilla ngo yari acting gusa kabaga ati bibyara uko acting gusa pi ariko nyine nta kundi biriya ngo nta wanga ibyiza ngo nukabibura katwizere ko bikatwihanganishe platini nako buri akunda ibyiza ariko ntagarabibona hanyuma tukomeje kuri ibyo byiza n'ubundi tunyarukire hanze y'igihugu cyacu hanga turagera muri Tanzania umugabo Diamond Platnumz muri kubona ifoto ari kumwe na madamu wiwe Tanasha ariko ikibazo uko batandukanye ngewe nogiye kubabonana kuri stage ndavuga ngo ubundi Diamond burangiye ndamwembera kuko ibintu bye byose abibyaza umusaruro yatandukanye na Tanasha Donna babyaranye umwana umwe anatandukana nabi rwose anatandukana Tanasha aragenda avuga ibintu byinshi none uyu mtipe afite ukuntu we yatandukanye n'umuntu araceceka araceceka akakwihorera mukagenda ukavuga ukavuga Tanasha yaragiye aravuga akubita hasi amaposte kuri Instagram areshya nk'imvaho aravuga ajya mu biganiro akavuga ati murabizi ajya mu press conference akavuga ati turiya mutipe Diamond yaruciye yarumize aricecekera kubera ko abazi ibyari byo kuri ubu rero mu mpera z'icyumweru gishize kuwa gatandatu nibwo Tanasha Donna yari yagera muri Tanzania avuga ko agiye ashyiriye nyine ajyanye umwana kwa se gusura se nk'uko Nazari na twabonye azanye abana n'ubundi afite uburenganzira ngo barasabonye agafoto barasaba copy paste agafoto yahindukiye na ka Diamond kera bari mu kigero kimwe abana neza uyitubona ariwe nuko hari inzobe uyu mwana nyine uri kumwe na Diamond niwe yabyaranye na Tanasha Donna ngo urabona yari ameze neza yaje kumusura Tanasha byakubitanye nuko Diamond kuwa gatandatu hari igitaramo bari bafite hariya muri Tanzania kibanziriza igitaramo kinini bazakora ku itariki 30 hari tuwa bamazemo iminsi yitwa Tumewashana noneho mbere yuko icyo gitaramo gikuru gisoza kizaba ku itariki 30 kizabera ni igitaramo kizabera mu mujyi wa Dar es Salaam mbere yuko kiba kuwa gatandatu w'ejo bundi babanje gukora icyo bita pre-party yes rero Tanasha yaje bikubitana nuko bari bafite iyi pre-party Diamond ahita anamuha performance muri iki gitaramo ngo uri kubabona kuri stage kuntu bari bameze bemara kubitana ya ndirimbo bakoranye yitwa Gere yes abantu barishimye kabisa baravuga ati ibi ngibi nibyo noneho buriya ibanga ririmo ni irihe Diamond aba bakobwa babyaranye kubo baza kumusura muri Tanzania icyo ni kimwe kigomba kubaho kubera ko n'ababyeyi nyine baba nubwo baba batagikundana ariko baba bafite inshingano bagomba guhuza sibyo noneho ahana bera umuhanga naha ngaha aba bakobwa baza baje muri business ku buryo hari kampani zahariye muri Tanzania zishyura expense uyu mugore wa Diamond zose aba azamara azakora hariya muri Tanzania kugira ngo inkuru itambuke kugira ngo amakuru nyine agende no kuvuga ngo bo kampani iraza ikabwira ati okay gutya na gutya wenda Tanasha Donna agiye kuza sibyo ahabwira ati noneho twebwe turashaka ko mu gihe muzaba muri kumwe aho muzajya musohokera aho muzajya mutemberera muzajya muba muri kutwamamariza bagahita bamwishyura ku buryo usanga guhera ku itike y'indege iba yazanye uyu mukobwa kugeza kuzamusubizayo nta n'igiceri cy'5 Diamond aba yaspendinze n'uyu mukobwa nta cy'5 yaspendinze ahubwo izo kampani zikanabishyura niba ari uko bimeze rero ubuzima bwa Diamond cyangwa se muzika yiwe ibintu byose aba yatubeshyeye byose n'ibinyoma ibintu byose kuri we biracuruza ni igihuha uti gute bashobora kuba ntabwo ntekereza ko kubera amafaranga abantu bashobora kuba bameze gutya nshobora nubwo baratandukanye kugira ngo story ikomeze ivugwe ubushize twavugaga uwiyitiriraga se kugira ngo bitugume mu matwi ariko nibyo byiza nyine byo gucuruza umuziki wiwe kuko ntabwo bari buvuge ngo hari abandi bantu bageze kuri stage ni Diamond still urimo guperforminga indirimbo yiwe na Tanasha Donna bazi ko bafitanye ikibazo abo bantu baraza kubivuga gute uko baperformingaga byagenze bite ibyo byose rero aba ari inkuru ziba zigomba kumugendaho kandi zikagurisha none ubushize urabona ubushize kubera ko wenda byarangiye reka tubivuge ubushize ubwo zari yazaga byari byasponsorijwe na Pepsi na Sport Pesa
ngo bari muri match urumva ngo bagiye kureba ngo match ngo ngo gufana equipe wiki urumva Pepsi na Sport Pesa nizo za sponsorije rura rugendo rwazari uru rwata na Shadow nabo ntago reka tube turetse kuvuga kampani ya sponsorije ubwo tuzabivuga nabyo byararangiye wenda kuko ubu aracyahari ashobora no kuzaperforminga bashobora no kuzaririmba muri kiri gitaramo cyo kwitariki 30 kuko aracyari muri Tanzania bona ubi ibi ni ukuvuga ngo biba bikwiye kubera isomo abandi bahanzi cyangwa abahanzi biwacu baba bakiri kuzamuka ikintu cyose ufite cyangwa cyaba ari kibi cyangwa ukiza gishobora kugucururiza umuziki ahubwo wowe urabicuruza ute uburyo uri bubitwaremo nibwo bukwinjiriza amafaranga eh uyu munsi nimba Diamond ashobora kugenda akabwira kampani akabwira ati zaragiye kuza kunsura zari byonyine zari yaje n'ukuntu mwashwanye n'ukuntu biki namagambo mwateranye ati no unbelievable pa akabaraje kandi buriya igisekeje nuko baba basanzwe babonana ariko rwihishwa yego baba basanzwe babonana baba basanzwe bavugana ariko mu buryo bwa rwihishwa no bajya kubishyira official bagahita hazaho none na y'amakampani yamamaza aza kubaha amafaranga mu gihe twebwe abacu baba batanashaka no kwemera ko bafite n'abakunzi ibyana ibyo kibindike eh nago byumvikana nge ningaragaza hari ibintu bimwe bigenda bivuga ko iyo umusore cyangwa se umukobwa agaragaje umukunzi we ubwo abafana be bamuva mu why nago bagenda ari ibintu byadanje hanyuma tukiri kuri ari umuhanzi Bahati Jeff aradusubirizamo gato yaga screenshot kiwe ka Instagram avuga ko njyewe iyomba Diamond ntago nakemeye ko uyu mukobwa mwiza cyangwa se uyu mugore mwiza yanditse yitwa Bahati Kenya niko yitwa ati no mustari thinking yes, if I was my brother Diamond Platnumz I would not let this beautiful girl leave my house uyu mtipe ni umwe mu bastari bakomeye ningubwira ngo bakomeye muri Kenya kuko ni nimero ya mbere hari muri Kenya ubu ngubu uyu Bahati mvaka no kansekeje ngo ati ludi Kenya lakini shida ni moja tu sio Simba kibazo ni kimwe nuko ntari Simba nuko ntari Diamond ariko yaza kuba Diamond ntabwo yari gutuma uyu mukobwa mwiza yongera gusohoka mu nzu ngasubira iwabo muri Kenya kandi nawe ntazi ko ari gucuruza aragenda ejo hazundi ikibazo hagati ikibazo nyine ntabwo ndi Diamond rumba aba type babari muri business ejo ubundi uzabona haje undi ikindi cyuki nacyo bari gahunda n'ese uyu mukobwa Diamond ntiyamugize umustar cyane nicyo natekereza ko nubundi twebwe tuvuga ko abahanzi bacu nubwo birimo biraza nyine ariko urabona abanyakenya imbaraga bongera imbaraga abanyakenya bafanaga Tanasha kuko Tanasha yarasanzwe ari umunyamakuru uzwi hariya muri Kenya bose bahise bajya kuri Diamond n'aba Diamond nabo bahita bajya kuri Tanasha vice versa uvuga ngo kumwungukiraho naho twebwe hano iwacu umuhanzi ikintu cya mbere ahita imva niyo waba ugiye kumubwira deal y'amafaranga ahita avuga ati ah ugiye kunyungukiraho tu ati ngiye kugaragaza urukundo twabanye abantu bibatungure ibyo rero ntabwo muri business ntabwo muri kwinjiza amafaranga nk'ubu twakabaye turi kubona ziriya couples twika nyine zinazo ziri kutwigaragariza ko ni ukugenda nyine tu dupost two kuri Instagram zibyo zana couple yawe bo twike ubundi yinjiza amafaranga Jacobi show busy trends twatufite kuri uyu munsi za ari ari andi makuru menshi ariko nyine iminota ibari mike ariko ntabwo twabyi byatubabaza cyangwa se ngo bibatere ikibazo icyo ari cyo cyose cyane ko ku munsi w'ejo tuzagaruka kuva kwa mbere kugera ku wa gatanu ubundi tuba turi hano turi kubaha ama trend amakuru abagezweho gusa ayo bagezweho muri show busy ari gutrendinga niyo tuba tuza kandi tukababwira uko biri kose ntabyo kuzana amarangamutima cyangwa guca ku ruhande reka dushimire abantu bose badukurikiye abantu bose twabanye bamaze kugenda babimenyera mu minsi mikeya turajya dukomeza kubashyiriramo utundi tuntu tugiye turyoshye ku buryo segment ese murabyishimiye wundi oya ariko ejo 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 bira nta kuntu twazaganira nabo byuze
kumunsi weje uretse ushaka uburyo twashaka nk'iminota nk'icumi bakatwohereza ubutumwa nyine bakatubwira uko show busy trend imeze hanyuma abantu bose twabanye harimo abantu badukurikiye bari hirya no hino harimo Nadia uri mu Bugesera lockdown ya Musanze Bugesera wihangane Ugumye mu karere ariko baragenda. Baragenda ndabizi ubari kudukurikira. Reka twizere kumeze neza. Buriya ni lockdown irangira nyine ubwo tuzongera tukubone. Hanyuma Jacobine. Ubu ntitwabasezera. Kadushimira abantu bose badufashije arimo Jeff. Ubuhanga bw'ibyuma. Hanyuma twebwe nakagaruka ku munsi w'ejo isatano zuzuye nyuma ya filme nyine n'ubundi. Reka duhe umwanya mu kanya tugiye kureba amakuru. You guys ubu nizere ko mu nkuru z'uyu munsi nusiba nyine biraba ari nyine ku bushake bwawe uraba wihombeye. At your own risk. Nari nshatse kubivuga nyine. Yes, mwakoze cyane. Reka tubashimire. Hanyuma umuntu witwa Capo nawe. Peace. Nabandi mwese, bye bye.